Urashize none. Wa mugani n'undi gihe. Dore Satani, toka Satani kwa jina la. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajya bakakogosha ukasubira iwanyu. Mwenda kushaka. None se papa ke, ko numvise ibintu bitiri kabaye? Batereza na nyoko gahamirwaho n'abatanyishe. Mu by'ukuri ushobora kundeba inda, akagofero, uturinete, ukavuga ati iki gisaza cyarakize, gifite amafaranga, ni igisaza cy'i Kigali, kuko muzi ko ngo umuntu ufite inda aba afite amafaranga iryaguye byahebyeho. Ukajya kundi gakwege wakubiswe, gakwege w'indakoreka, gakwege ubona akazi akakirengagiza ko ntabwo yagakora, gakwege byaranze i Kigali pe. Ariko mu by'ukuri mvuye mu rugo nazi ko ndi bunarye, ngiye gushaka amafaranga, ni ugushaka aho umuntu ateka imitwe. Mu by'ukuri navuye mu rugo nta nda mfite, birantunguye kuba ngeze ku muhanda nkahita nyigira. Nimubona ibi ngibi ngo mugire ngo ni ibintu bisanzwe, ni ukugira ngo mbashe kureba yuko uno munsi ntarya. Rubyiruko, duhaguruke dukore, kuko ibintu byarakaze, ndakubwiza ukuri. Ako sha, ubona ni muri bwa busore bunteretera umukobwa. Uvuze ngo iki muze? Muzehe ni sogokuruza wawe sha, n'isoni ngewe urabona ndi umusaza. Aha iki gihe none se muze, ako musore, ni njyewe uri kuvuga ngo nkuteretera umukobwa ra? Eh? Hari undi uhetse wa musaza, nako wa gasore. Ariko abasore b'iki gihe barabashuka, bakabagira gute, bakaririmba za saa moya, mukagira ngo namwe mukagenda ngo mugatera za saa moya. Reka nkubwize ukuri, uriya mukobwa wanjye, nongere mbabwize ukuri, ndabafungisha, ngiye guhamagara RIB. Reka nkubwize ukuri, imyaka 25 wongeyeho n'indi 5, Eh? ndabafungisha, ndakurahiye. Nawe uri mu bamutereta, ndabizi. Njyewe, njye nubwo natereta, ntabwo natereta, njye ndatereta ndabyemera, ariko ntabwo natereta, njye ntabwo natereta umukobwa wawe muze. Ariko ndakeka Ndakubwiye. Natwe reka nkwihorere. Eh? Reka nkwihorere, RIB irakora. RIB? Yes. RIB se ni wowe? Uriya mukobwa wanjye ndabafungisha, ndakubwiza ukuri ejo bundi. Kandi reka nkubwire, umenye yuko uriya mukobwa atujuje imyaka y'ubukure, afite imyaka 18, ntarayigezamo, afite imyaka 16. Ndakubwiza ukuri, ndabafungisha mwese. Kuba ntamuzi. Musore wanjye, nta kibazo. Mm. Icyo nakubwira cyo ni uko Eh. ndahita mpamagara abashinzwe umutekano barabafunga. Muze nawe rero wenda ntabwo uzamfata. Sawa, reka nigendere. Sawa. Reka nigendere. Sawa, Ubwo muze. ngubwo ni akazi kawe. Ibyo ni ukwenderanya ariko. Ni akazi kawe. Uhagarika umuntu wowe. Ah, umusaza wari papa wa Keza, nabigenza nte? Aho si kawe kambayeho? Eh, kamuhamagare Keza mubaze, muhamagare Keza mubaze. Allo ye ke, umeze ute se? Harya papa afite ubwanwa bwa bindi bita ngo ni zero forte ninda. Okay, sawa, urakoze. Umva mzee. Allô? Oui. Eh. Umusaza? Umusaza akaba ariwe turyamana? Eh. Nimbikorana n'umusore nzasara. Ubwo kamara ni ugushaka umusaza. Ese muga, ubu ngubu ndamutse nshatse, eh? Umusaza ubu ngubu, umusaza nyine, umusaza. Abana bareba abantu. Ehe. Sawa. Enda ye, enda wumve ni kweli. Bigenze bite se? None se Kudabe wowe, gasore. Nyine nagira ngo umva, reka nkubwire nawe sore kabisa, sibyo? Ntugire ikibazo gusa, nawe RIB ntuyizane, sibyo? Sorry, gute se? Ibintu byarumbwiye ngo kuzana RIB ngo iki, ariko rwose ndakwinze, RIB wiretse muze, sibyo? Erega mwa basore mwe, nibyo mba mbabwira. Buriya hari abantu babashuka. Bano bahanzi baba barimo kuririmba, akarimbo kagira gutya: "Erega ni nkurya nza kurya k'inyuma, erega ni nkurya nza kurya k'inyuma." Harabashuka. Iyo ugiye rero ukajya umwana utujuje imyaka nk'uriya wanjye, baragufunga 25 cyangwa ubusa. Yego. Rero musaza, reka nkubwire, kugira ngo n'ibyo ntazagufungisha. Reba akantu umpaye njye kunywa agacupa hariya kwa Korode. Nanjye ntabwo natinda. Mbwira kangahe? Gira 078. Ishyiremo, nta kibazo. Gashyireho, gashyireho. Nagashyizeho 10 se niba Ntabwo nako nzagufunga. Nta saa yose. Sawa sawa. Ntabwo nzagufungisha. Yego mzee, sawa, turi kumwe. Sawa. Muganga, kuko birangira anyohereje ku gisaza, si igisaza ngo ndagikura, nta muntu wanyumvise. Cyakora nta kintu cyiza nko kuba umusaza we. Abasaza barakize. Kiriya gicama kinkubise amafaranga, kankomeze. Muzehe, umva nkubwire. Iyi nkumi se ninjye yahamagaye? Mwakuruzi. Amakuru ni meza. Bite se mukobwa Jana? Wari umpamagaye? None se unywa agacupa se musohoka? Ugize nguki? Njyewe muzehe rukukuru nsohokane? Uyu ndabona ukeye. Wawe icyo kinkawe nsohokane? Musohokane. Kabeshya. Iyi nyine ndashaka ahubwo ni ahantu wandangira, hari akabari hano hafi, hari n'utuntu tw'uturogi. Akabari ko karahari. Ese unywa agacupa? Cyane, agacupa ndakanywa, umusaza nkanjye. Nagana ese ngo tugeze. Nagane ngo tugeze. Utabeshya, ugiye kunsohoka? Ndagusohokana rwose. Muzehe rukukuri. Uri na mwiza byo. Yesu we, indaya mbaya. Hariya hirya kwa Korode karahari keza cyane. Harimo n'utuntu tw'utuntu. Harimo n'uturoge. Umugabo ashobora kuba asambana. Tugende, nta kibazo. Ni hano hirya kwa Korode iyi. Ariko se uri sérieux? None uri kumva ndi gukina? Ngewe muzehe Gakwege. Tugende, tugende. Ubundi banyita muzehe Gakwege. Bakwita Gakwege. Tugende ariko urakeye. Tugende, nta kibazo. Ariko voka y'imbwa imanuka ihiye. Iki cyana ni uko nkunda cyangwa hari ikindi kinshaka? Musaza, mana yanjye. Ni hano rero, ni ahangaha. Ndabona ari heza, ntacyo hatwaye. Ubundi kwa Jean Claude niho hantu heza muri iki gihugu nabonye bafite akabari keza. Ni hano kwa Jean Claude wambwira? Yego. Ni heza pe. Habamo noneho n'uturoge hariya inyuma. Hano inyuma ukase, niho nashaka. Ugize nguki? Akose ko batinze baro, ubu ngubu ko yatinze mucoma? Ubundi mucoma niwe ukunda guhita anyakira. Noneho ubu urasanzwe. Gakwega aranze. Arakuzi. Cyane. Uretse ko yatinze. We mucoma, hano hano sha. Bakifite harimo burushete, n'ibinyobwa birahari, inyama zirahari, inkoko zitetse zirahari. Icyo mushaka muratubwira nyine tubakire, nta kibazo. Okay, umva se, reka mbanze mvugishe mucoma, noneho ndahita nza umurebe. Ubu nta kibazo. Reka muvugishe, reka muvugishe. Ni wowe Mucoma kumbe wahangasha? Umusaza, ni wowe? Ndatunguwe. Kumbe ni ukoramo hano? Njye Twahuye burya uje mu kazi. Umva nyine. Umva ukuntu bimeze, kugira ngo ntakomeza kuguteza RIB, kuko ariya mafaranga wampaye ni makeya. Ya yandi? Ni make. Umva, twumvikane. Umva se, wabonye kiriya cyana nzanye? Cyo niba ukizanye samaze wagishobora wowe ko nawe wigenje. Umva nyine nkubwire. Shaka ko udushakira twa lodge, si harimo lodge? Aha ntabwo twabona. Ndashaka kukibutura. Uragishobora kutabeshya? Ayo ntikibasha. Ntakibazo. Umva nyine nkubwire. Nyine niyo mpamvu mpamagaye hano. Wowe ugiye kuza uvuge yuko ibintu inkoko itari yashya, urumva? Uvuge yuko ugiye tubanza tukajya muri lodge. Mukabanza mukaruhuka, muruhukeho. Noneho umva akantu, agaserivisi rero ngushaka nshaka kugenda unzanira akanini, dore ntabwo nyidemara neza. Reka da! Ariko ni nabyo. Nyine kugira ngo ntazaguteza abantu, genda utakire ka kanini ko kudemara. Uramenya ariko nawe utazagira. Oya, humura, humura, genda ukaza. Reka nkazane. Guruka. Bitewe n'uburanga nabonanaga uwo mukobwa, sinigeze nita ku mpamvu ari kwihutisha ibintu. Ariko Mana yanjye, naheruka kurya icyana ryari? Reka zane utwo tunini, zane utwo tunini sha, ndagikubita. Imari si ngo sinyizanye mfata imari. Nawe uzanye twinshi. Yega, nakuzanye nza nawe urabashyizemo. Ubwo umva, ugiye guhita uza uvuge yuko dukoresheje inkoko itabanza itashya vuba, tubanze tujye Ikiriho, kuruhuka. Ikiriho. Turabyuka byatunganye. Byatunganye. Sawa, genda. Ubwo Genda. Okay. Ntabwo nzagufungisha. Naje, Mucoma arambwiye ngo agiye kuza. Nari mubwiye ngo agende arebe ukuntu bimeze hano hariya, atubwire nyine igihe biri buboneke. Nta kibazo rwose. Ese nguyu isayisaza ahubwo Mucoma? Rero muzehe wanjye, mwihangane, mwe mwihanganye kuko ntabwo iraboneka, ukumva turacyabitunganya neza. Ariko rero mwaba muruhuka gakeya, mukaruhuka, noneho byamara gutungana namwe mwaba mumaze kugaruka, mukaza mumaze kuruhuka, nako mukaza mukicara mukagasamura, nta kibazo, mumeze neza, sibyo? Urumva byaba ari byiza yuko urumva inkoko byagorana kugira ngo iboneke, twaba tugiye kuruhuka muri ka lodge, n'ubundi hariya bafitemo utulodge, tukaba turuhuka, noneho tukaza ubundi turasanga byahiye. Oya. Nta kibazo, uri kubyihutisha cyane, nawe uri kubyemera. Nari ko ngiye kubanza kugutereka, none uhita ubyemera. Tugende. God have mercy upon us. Yesu we, indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. A few moments later. Mana yanjye, Yesu Kristo, iki kirara mu cyuma. Nyine kwa kundi umusaza arimo kwisiga. Yandabugiye he? Turashize none. Wavuga n'undi gihe. Dore satani, toka satani kwa jina la. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajya bakakogosha ukasubira iwacu. Nkunda kwishyura abana. Okay, ko numvise ibintu biti kabaye. Batezeranye kugahamirwaho n'abatanyishe. Shyiramo sha. Ndetse ubu ukuntu ngiye kubikora, muzehe n'isobanuro. Muzehe ni papa wa sogosha, oya, muzehe ni papa wa so. Action, bro. Mwanyigishije igitutsi. Ko nkumaze ngo uvuze ngo iki muze? Kandi ngiye ntabwo ndi Muzehe ni sogokuru wa sogokuruza w'iwanyu. Twagiye. Yambara ingofero ze. Ikintu giturutse aho ngaho ntabwo cyumvise. Ni igiki se? Ni kwa nyine kwa kundi umusaza arimo kwisanyura. Uje kureba ibikiza, uje kureba ibyo nanditse. Ukuntu ugiye kuvuga. Ntabwo akunda ngo ndonda kwishe karabaye. Ntabwo birangiye. Ese ko ufite isoni zo kubivuga? Utambwiye ngo Ngari umu Mwe muse nk'abacecekaho, sibyo? Mwe mucecetseho gatoya. Tugende. Action. Oya, ariko se wavuze. Umva muze, umva se nkubwire. Kandi uba ureba hano, ndi hano. Tugende, subira inyuma. Muze, akira, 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 maze wirwana nanjye, ariko uzamenye uzaceceke. Ariko urabizi, uretse kaza n'ibintu. Siko umunota umwe wihiritse, ariko muri gukora ibintu by'intuzi se aya maburuteri y'uwundi se ni igipensu gitakaye kandebe. Ariko noneho mbaye umusaza, ngiye gukina ndi umusaza w'umukinnyi. Wabanza ukabura se? Turi kukureba, banza ubure nyine, turi kukureba, banza wegere hano tukubure. Uhita ugira ushyiraho turi babiri. Noneho ubwiza ukuntu ugiye kuvuga ngo mwumva se muze musore, mumwihanganire rwose, mumwihanganire, ariko abapolisi bo bareke. Noneho ikintu tugiye gukora, tugiye kukwaka nyine mwaka amafaranga, tuyohereza kuri mobile money, tuhite dutandukana tugenda. Action. Ok, nyine ngiye kuza, uri kumpamagara, mpamagara. Muhamagara. Enda nyine muze, enda, enda wumve, enda he, niko he. Gasore, ngo ngiki se? Muze nyine nakubwiraga. Ko ngaruye. Umva nyine.